bantu mba nakuzanye. Wabonye aka kantu urakazi? Nakabonaga mu matelefone, filime, nakabonaga gutyo rwose, nawe nawe akagezeho. Rero niyo mpamvu ubu mba nakuzanye hano, ni ahantu hatuje, urupangu uriya mukobwa wanjye. Biragaragara rwose. Buriya turi mu minsi yayo. Ndaya mbaya. Ari kuri 15, urumva yuko ubu turi ku itariki 10, ubu hasigaye iminsi 5 dupanga. Ahubwo nta n'ukuri kumwe kabisa, niba murakoze. Yego nawe. Sha chérie, ndagukunda cyane, niyo mpamvu tugiye kuzabana, chérie. Yego nanjye rero ndagukunda. Niko turanywa gusa, njye ntanabikunda. Reka ndakwemera. Benshi amafaranga, chérie. Biragaragara. None reka muri musoma noneho turebe icyo dufata mu ntoki. Ko yatinze none, kandi ngo yagiye kuzana ibyo kurya, wagenze ibirometero binini. Hari n'abatekamutwe baje, wasanga n'uriya ari umutekamutwe, nabonye ko yakanigenda. Chérie, bari bazanye n'ibitenge. Mbera kwishe, chérie. Noneho rero ubu ngubu urabizi ko ufite gahunda nyinshi kandi umuriro muri phone urancana. Hano akira nshagingira, ubwo uraza kuyizanira mu kanya. Sawa, noneho barimo baraseka Chinese cooking, uravuga ngende umukire Chinese cooking, bagutekeye inkoko kabisa. Ubwo rero nahamuka nkizaniye phone. Sawa sawa. Iyi nayo ndayikukana n'aka gacupa nako, umva siko ka mbere ewa nigendereye, biraba sinzi uko baba bameze. Oh, mucomaza n'akandi. Ah, chérie, wagarutse se? Neze. Yewe yewe yewe. Neze ko watinze igihe wagenze kugira. Ntabwo wibuka ko tugiye kubona umucagire ugiye umuntu yapfa hariya? Ujya gutekesha inyama wansigiye telefone. None se umuzi? Njyewe? Njyewe hano muhaye telefone. Uragarutse nyuma yo kujya gutekesha None se inyama. wabwo cya gitenge urakibizi? Icyo gitenge ariko noneho nabivuze, mushobora kuba muri abatekamutwe. Gute se? Igitenge. Njyewe hano ngaha igihe uzongeye gutekesha, mvuye nsanga wari wambaye igitenge. Njye nari nambaye igitenge. Wambaye igitenge. Ubu se Urangije. kuko wambonye uza hari isakoshi wambaye urangije. Ahubwo njyewe nibyo ndi kwibaza, uri umuzimu, uri igishitani, uri igiki? None se icyo gitenge kukimaza nyine hari icyo wabonaga? Mucoma ntabwo asobanura umuntu yahaye ibyo yamubwiye. Nabanguka. We Mucoma, hano hasigaye haza amashitani, we hano hasigaye haza amashitani. Ngo hariya wanzaniye inyama. Mumeruke muganira hano ngaha, ariko Ariko uri makuru, uri umusazi, Oya, uri umusazi. Hano ngaha uhazanye umukobwa pe, nanjye nta na marete Ntabwo nigeze mbona. wamubonye se? Nta marete nigeze mbona. Nyine uwo mukobwa None se wamubwiriye ngo arenga ibitenge, Nta marete ngo nabonye ngo telefone? yashyizemo ibitenge we. Nyine. Mbese Ceceka mubaze, ceceka, sinshaka kuvugana nawe, ceceka, sinshaka. Umukobwa njye uyu nguyu muhaye telefone aracaginga. Njyewe? Hariya Ariko noneho hano yishyize ntabwo mbizi. Njyewe muhaye telefone. Ma telefone yanjye ntabwo. Ahubwo se iri he? Ma telefone Ahubwo yanjye. None se ushaka kuyibyaza? Ahubwo aho wagiye ngo ni ugutekesha inyama, ubanza ariho wayisize. Kanebe rwose ze. Ibyo se ni ibiki? Ah, telefone. Usibye kubana n'umujura, reka nze nyiri ako kabaraza. Wandetse Uri se. umujura. Niba ni umujura wawe. Ariko uratuye wari wararase. Ariko ubundi nanjye sinzi aho nari narebye, kuko ubundi najyaga kukwemera hari harabuze hano. Ubu ushatse kuvuga ko nyine umusore mubi? Ubu ahubwo turi mwiza. Umva nkubwire, urabizi ko nari Ugira muratuye no kwiyiriza. iwanyu, urumva telefone yanjye. Waramaze abantu benshi bagukunda. Umva nkubwire nyine, sibyo? Reka tuve muri byinshi, jyana telefone, sibyo? Telefone wayimpaye. Ubwo ariko njyewe umenye ko ubwo ntangiye tukivuga. Telefone Ubwo mu murenge nanjye birarangiye, ndabikunda. birarangiye. Nanjye ndabikunda. Mwana we, ariko ubundi baravuga ngo urukundo ni impumyi koko. Buriya uriya mukobwa nari narateretse ari nka buriya ntiwayitekesha urukuko. Ntabwo, wallahi ni ukuri kw'Imana. Uriya mukobwa arashaje, nagende, nagende n'ubwo anyita nagende. Bye.